稣你为受的阿主你有推过的人啦你没把把路你别啊卡图苏山啊西Aleluya. Amen. Aleluya. Amen. Yesu wacu aratunejeje. Amen. Kuri umunsi wa Mungu dufite umunezero mwinshi cyane. Duhabwa na Yesu. Amen. Abari bari hano ejo ku mugoroba mwaraye mubonye iteka Yesu yaduteje. Amen. Yatunejeje cyane. Yesu ni mukomera amashyi n'umwami. Nshimye Imana cyane cyane mu mutima wanjye kubw'ubuntu ngiriwe bwo guhagarara ngaha. Ntabwo biba byoroshye ariko Yesu ni umwami. Kandi afite icyo yaduteguriye kuri uyu munsi. Amazina yanjye ni Benazia Kanyabigega. Mutware wanjye turi kumwe Imana yadutuje muri Amerika kubwo umurimo wayo kubwo umuhamagaro ariko mu gihe gisa nk'iki irongeye iraduhagurukije ngo tugaruke muri Afrika twamamaze ubutumwa bwiza twamamaze umwami wacu Yesu Kristo Yesu yaraduhamagaye kandi twaritabye aravuga ati nimuhaguruke mugende ikitunezeza cyane nuko yatubwiye ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose icyo kiratunezeza cyane tukabikora twishimye Imana ibahezagire kubwo kuza mu nzu y'Imana turi mu muhamagaro wo kwamamaza umwami wacu Yesu Kristo hakoreshejwe amafilme ayo wenyine na filime ya Yesu twatewe iteka no kugira umugisha ku bazungu baduha ibikoresho barangije baravuga ati nimugende muri Afurika kandi ndi kumwe namwe kandi nzabayobora rero biri kugenda neza ni ukuri umurimo w'Imana uri kugenda neza Imana yacu tuyiha icyubahiro uyu muhamagaro
nuwa kera kubera ko irivuga ubutumwa twararikoze cyane cyane mu gihugu cy'u Rwanda. Mbere yuko tugenda iriya, umukozi w'Imana Pasteri yazengurutse igihugu cyose, hamwe twarajyanaga ahandi narasigaraga akagenda akajyana n'abandi bakozi b'Imana, nanjye nkasigara mbasengera kandi bagaruka nkishimira kubakira. Ntabwo twari mu buzima bworoshye, twari mu buzima buciye bugufi cyane, ariko iyo bagarukaga bavuye ku murimo nishimiraga kubakira. Icyo nabaga mfite cyose, ntabwo nagiraga isoni no kuvuga ngo se ibi biryo bimeze gucyanga ibijumbu byonyine n'ibishyimbo cyangwa se ibintu tuvuga ngo se ndayo. Narabibahaga, narabibagaburiraga kandi mu mutima wanjye uwe neza. Rero iyo umurimo twawuhagazemo na niyo munsi turacyawuhagazemo kandi tuzakomeza tuwuhagararemo. Twaranezerewe cyane gushyika mu Burundi, ni igihugu dukunda cyane. Mutware wanjye we yakibayemo, Pastor Moise arabizi cyane, barabanye kandi yabagiriye umugisha. Pastor Eugene arabizi cyane, n'abagenzi beza turabakunda cyane cyane cyane. Rero Imana ibahezagire, batwakiriye neza, imitima yashyiguwe neza, kandi tubabwire ngo tuzagaruka. Imana reka nsabe umukozi w'Imana Pastor Moise adusomere aho tugomba kuvuga mu magambo make. Ni butumwa bwizwa bwanditswe na Mariko igice cya 16 arahera ku murongo wa mbere ageze ku murongo wa 8. Turahavugaho umwanya utari munini. Ubutumwa bwiza bwanditswe na Mariko igice cya 16 ahera ku murongo wa mbere ageze ku murongo wa 8. Egome Mariko 16 kuva ku murongo wa mbere kugera ku murongo w'umunani. Haravuga ngo umumarayika avuga yuko Yesu yazutse, murongo wa mbere. Maze isabato iheze, Mariya Magdalena, Mariya nyina wa Yakobo na Salome bagura ibimota neza ngo baje kwimusiga, kandi mu mutwezi kuwa mbere w'iminsi ndwi barazinduka bashika kumva izuba rirashe. Gatatu barabazanya bati ninde yadutembagariza ikibuye cyo ku munwa w'imva? Maze unamuye amaso babona cya kibuye cyatembagajwe cyavuyeho kandi cyane kinini cyane. Gatanu maze binjiye mu mva babona umusore yicaye mu ruhande rw'iburyo yambaye ikanzu yera. Barumirwa cyane, arababwira ati ntacyo mwumirwa, ndazi yuko urondera Yesu Umunyanazareti muyabambwa, none yazutse ntari hano, heraba aho bari bamushize. Karindwi ariko nimugende mubwire abigishwa biwe na Petero muti arabitangira imbere kuja i Galilaya, iyo niho muzomubonera nk'uko yababwiye. Bava mu mva barahunga kuko bari bafashwe n'ubwoba bwinshi nakumiza, maze ntibagira icyo babwira umuntu n'umwe kuko batinye. Amen, amen. Haleluya, amen. Aya majambo uyumvise wakwibaza ngo ahari yari kuzorwa kwa Mungu utaha, kubera ko ariho kuri Pasika. Ariko nutegera neza urasobanukirwa impamvu aje uyu munsi. Haleluya, amen. Hari icyo Imana ishaka kutubwira.
asiga icyubahiro yari afite mu ijuru aza muri iyi si kuturondera. Yari azi neza ko iyi si atari nziza, yari azi neza ko azahura n'ingorane, ariko aremera araza. Ashyitse rero misiyo ye yayikoze neza kugeza ubwo yemera kudupfira agapfa urupfu rwo ku musaraba, agashinyagurwa akambika ubusa akamena amaraso ye ku bwacu arapfa, ariko nyuma y'iminsi itatu arazuka. Ni nabyo tuzaba turi kwizihiza kwa Mungu uje, tuzaba turi kwizihiza izuka ry'umwana wacu Yesu Kristo. Yaradukunze cyane, ari nayo mpamvu natwe tugomba kumukunda. Uyu munsi turagira twige uburyo twakunda Yesu kurushaho, uburyo twakunda Yesu kurushaho. Niyo mpamvu nahisemo gusoma hano hantu, kubera ko aba bamama uko mwabumvise Yesu bajya kumushyingura bamujyana mu mva bari bahari, baragenda barakurikira bamuherekeje. Bari bamufitiye urukundo rwinshi cyane, bari bamukunze cyane. Abandi bose murabizi ko bari birukanse bahunze, hari habaye ubwira kabiri nyine hacu umwiza nyine hatabona, hanyuma nyine barigendera. Ariko abadamu abagore barakurikira bagera ku mva bashaka kureba uwo mushyitsi. Murabyibuka neza ko bababwiye ngo mugende isaba tugiye gutangira, barabasohora barasohoka. Bageze hanze babona kuri wa mama w'imva bashyizeho ikibuye kinini, ikibuye kinini, baragenda. Ku wa mbere w'iminsi irindwi ngo bajya kugura sinzi ko bavuga mu kirundi, bajya kugura ibimota neza kugira ngo bajye gusiga umwami Yesu. Bari bafite urukundo rwinshi, nagira ngo mwumve uburyo tugomba gukunda Yesu cyane. Barabigura mu gitondo, mu gatondo kare baragenda bajya kumva Yesu kugira ngo bamusige ahantu urashaka kumva cyane. Uburyo basohotsemo murabyibuka, uburyo bashyizeho ikibuye kinini gifite imbaraga murabyibuka, ariko noneho bagura bya bimota neza kugira ngo bajye kumusiga. Reka mbabwize aho iri jambo rishingiye, nuko bano bagore batigeze bita kuri cya kibuye gikinze imva ya Yesu. Ntabwo bakitayeho, Imana gitekereje bo baragiye bagura imbota neza, barabona ati turajya gusiga umwami wacu. Ntibita ku kibuye. Aha niho ngira ngo twige cyane uburyo tugomba gukunda Yesu tutitaye ku nzitizi, tutitaye ku ngorane zaba ziriho. Baragenda mu gatondo kare ngo bakigerayo nibwo babaye nk'abasamutse ubwenge, baravuga ngo ninde uri budukurireho cya kibuye. Barahageze barazirikana barabyibuka, bibuka ubunini bwacyo, bibuka ubunini bw'ikibuye. Nibwo bategera bati se ninde uri budukurireho cya kibuye ngo twinjire. Aha rero nagira ngo mbwire ukuntu Yesu ari mwiza. Yesu ni mwiza. Amen. Babona ikibuye cyavuyeho. Haleluya. Babona ikibuye ntakiriho. Reka nkubwire bene data, nukunda Yesu cyane ukiyemeza, ukiyemeza kumukurikira, ukiyemeza kumukorera, ukiyemeza gukora ibyo ashima, reka nkubwire hari ibibuye bigiye kuvaho. Abadamu barabyuka kare bajya kugura imota neza kugira ngo bajye gusiga Yesu. Ntibisuzugura, ntibavuga se turagenda twenyine, ntibavuga se ninde uri buduherekeze, ese ninde uri budukure. Baragenda, bariyemeza, baragenda. Bene data, nagira ngo dufate intego ivuga ngo turagiye. Amen.
ndazi neza ko ibibuye bihari mu mibereho yacu ya buri munsi ndazi neza ko ibibuye bihari ndazi neza ko ibyadutangira bihari ndazi neza ko dufite ingorane nyinshi cyane ariko ntidukunda Yesu by'ukuri tukiyemeza by'ukuri kuguma mu murimo we kuguma mu baririmbyi kuguma mu muhamagaro kuguma mu ivugabutumwa Niba ufite n'uburwayi bukubabaje mwene data wowe kunda Yesu cyane ugume mu murimo we wiyemeze icyo kibuye cy'uburwayi kiragenda Yesu aragikuraho niba ufite ikibazo cy'ubukene ubu bukabije ugasenga ukabona biri kwanga ukagerageza ukabona biri kwanga ariko kuma mu murimo umukunde Yesu Fatigamba no kumukorera mundi mushya icyo kibuye aragihirika kirabaho Yesu yiteguye guhirika ibibuye bituma tutamugeraho neza bijyatuma tutamukorera neza Yesu agiye kubihirika Imana yashimwe cyane abagore bose bariyemeza reka mbabwire bene data gukorera uyu mwami Yesu ni ukwiyemeza ni ukwiyemeza ukumva ubihagazemo neza ukumva nta kibuye kizagutangira naho abantu batagukunda naho wanamufatanyije umurimo batakureba neza wowe komeza ukore icyo kibuye Yesu yiteguye kugihirika Yesu agomba guhirika ibibuye bikavaho twateye intambwe yo kumukurikira twateye intambwe yo kumukorera iyo wamaramaje neza neza ukiyemeza ukavuga ati iyi nzira ntabwo nzayivamo ntabwo nzayivamo kuririmba ntabwo nzabireka nzakomeza ndirimbe nzakomeza nkore umurimo w'Imana Yesu arahaguruka agahirika ikibuye ikibuye cyose cyakwitambika imbere Yesu yiteguye kugihirika filime Yesu nyine yaje akaba yaduteye iteka ibyuma bikaza mu gihugu cy'u Burundi nimuhaguruke mwiyemeze kujya kumwamamaza mukoresheje ibyo byuma ibibuye byose byakwitambika imbere yanyu arabihirika arabihirika Yesu ni mwiza yiteguye guhirika ibibuye byose byakwitambika imbere yacu mu murimo yiteguye kubihirika yiteguye kubikuraho simutinye nimugire ubwoba nizo ntwari yiteguye kuzikiza kugira ngo muhaguruke mumwamamaze mwebwe mugaragaza umutima wo kumukunda bariya bagore bari bafite urukundo rwinshi cyane bari bafite urukundo rwinshi cyane bari bakunze Yesu cyane ntibita ku kibuye babonye bafungishije nabo bakitayeho naho ibyo bibuye byabihari ngo cyari kinini cyane naho ikibazo cyawe cyaba kinini Yesu apfuye ejo twize ngo turi kumwe na Yesu byose birashoboka turi kumwe na Yesu ibibuye biragenda bikavaho tukabandanya Imana ibaheza gire misiyo y'uyu munsi yari yo ngiyi ijambo ry'Imana ryo munsi ni ikibigamije ko dukunda Yesu cyane tukiyemeza kumukorera ugakomeza ukaririmba mwene data ugakomeza ukamuhimbaza mugashyigikira abashumba mugashyigikira abakozi b'Imana mukabakunda mukabafasha kuzana
nicyo Yesu ashaka kubera ko uyu munsi adusezeranije ko agiye gukuraho ibibuye biri imbere yacu turasabwa kwizera kubyizera niba n'uburwayi bizere ko Yesu agiye kugukuraho ukamukorera ubwo bukene Yesu yagukuraho ukamukorera kubura impuzu zo kwambara yabikuraho ukamukorera kubura ibirato ujyana mu murimo yabikuraho ukagenda ukamukorera twebwe tumwizere Yesu wacu tumwizere ni mwiza cyane Yesu ndamukunda cyane twabaga turi gutanga ubuhamya ukuntu twari duhuye n'ubundi muri Afurika mu mwaka uheze mu kwezi kwa 12 twari mu Rwanda yewe twatashye mu kwa mbere tukigera muri Amerika ibyuma biba biraje twari twarategereje igihe kinini cyane muri Covid twari twarategereje twarahebye kubera Covid byaratinze tukigera muri Amerika baravuga ko ibyuma biraje turibaza ngo turasubira muri Afurika ako kanya amatike arava he uko tuzabaho muri Afurika bizagenda bite ko dushaka no kugenda mu bihugu tujyana ibyo bizagenda bite urumva cyari kigiye gikomeye cyane kiri imbere yacu turasenga turizera Yesu akuraho ikibuye turaza yagikuye turaza none turi ngaha tumufungura turi Burundi Yesu ni umwami Yesu arashoboye Yesu afite imbaraga kurebe ku kibuye kiri imbere yawe ntutinye ntutinye Yesu arahari Yesu arashoboye afite imbaraga ijambo nyamukuru rero ryari ryo ryo kureba imbere tukabandanya tugakorera Imana tugashyikira abakozi b'Imana tukiyemeza tukiyemeza kwagura ubwami bw'Imana tukazana benshi mu nzu y'Imana tukabwiriza Yesu tukamwamamaza tuvuga imbaraga ze Yesu nawe adusezeranije ko agiye guhirika ibibuye Imana iraheza agiye ndashoje nicyo nashakaga kubabwira ko Yesu agiye gukuraho ibibuye tugatambuka tukamukorera Imana iraheza agiye ari umushumba ndashoje ndakunda cyane kandi ndakumva Haleluya. Amen. Rashid Imana kumvugo yayo nziza. Abasenzi bantu mwabyumvise? Yego. Data vuza cye uyu mvuga butumwa wiki. Ibibuye byose bigiye kugira ande? Yego. Ibyo benshi bikumva? Yego. Ukomere Imana yacu amashimwe. Reka rero duhaguruka bizeye ataraja kwicara dusenga Imana kubwira ijambo ntacyo Imana ivugira ubusa irashaka ko hari umuntu afite ubwoba kuva ikibu yabona imbere yiwe ariko Yesu ntahinduka kandi aragororotse Data turagushima kuri mwiza mvugo yawe ni ihame kuko imvugo yawe idahinduka uriho gushikira ijambo none rero uyu ntiyarazi ibibuye biri hano ariko we wari ubizi kandi icyo tugomba gukora no kwizera kuko igikorwa ari cyawe cyo guhirika amabuye yose ari imbere y'abasabye babwira ngo bashobore gushika mu bwiza bwe no kurya ugomba turagushimiye rero rero turasengeye ngo umuntu wese ari hano yumvise iri jambo ngo ubushobozi bw'Imana bugumbire umutima wiwe reka amahoro n'ubushobozi bwawe mwambwe ku muntu uwo ari we wese yakira ijambo reka ubwiza bwawe burasire ubugingo bw'umuntu wese yakira ijambo ibyahora bimutera ubwoba turabiranduye mu izina rya Yesu Kristo ariko ubushobozi bwawe mwami bube ku muntu wese yumvise iri jambo akaryakira mu izina rya Yesu Kristo amen murakoze cyane Yahweh, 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 Yahweh,
mungurikire bacha baraeva byose baramukurikira Wewe chuti yangu, goma kukurikira Yesu Ebijaja wendose, mazo mukurikire Na wewe chuti yangu, goma kukurikira Yesu Ebijaja wendose, mazo mukurikire Bacha bara eva dose, bara mukurikira. Yesu mwamaraba. Gira eva dose mukurikire. Bacha bara eva dose, bara mukurikira. Yesu mwamaraba. Gira eva byose mungurikire bacha bara eva byose baramukurikira Yesu mwamaraba Gira eva byose mungurikire bacha bara eva byose Yeah.
Nasceu